Mwese meze ute se? Meze neza, meze bon, nta kibazo na kimwe mfite. Yego. Namwe ndabona mumeze neza. Tumeze neza, turashima Imana. Yego. Kandi nawe Imana yarakurinze, sibyo? Uzi kurinda Mana we. Uzi kurinda. Warinze Tafu. Uzi kurinda. Wandindiye i Kigali, wandindiye mu ntara, wandindiye Kigali yose. Yowe. Ayiwe Mana we, uzi kurinda Mana we, uzi kurinda. Imana izi kurinda. Icyana. Twese iraturinda. Ikadutamo. Turi abanyabyaha ariko Imana iraturinda. Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Abanziza Family aho muri hose, turabakiriye, tubahaye ikaze. Abari mu Rwanda, abari hanze y'igihugu, aba diaspora, turabasuhuje, ikaze. N'abatameze neza turabayihanganisha. Uyu munsi biremera, ejo bikanga, ariko Imana hari ikizakora. Turi kumwe n'umusitari. Wagwan. Ariko ndashyuhaguzwa, reba. Turi kumwe n'umusitari, nubanje kumperezanta. Umusitari yavuye muri Amerika, azenguruka u Rwanda, azenguruka za cano, imihanda irayitwika, imihanda irababuka, Gashyekero irashya, Gikondo yose irashya, Kigali yose irababuka. Uradutwika, urongera uradutwika. None urumva mbise nitumbagije ama ariko Barakuzi mbega ariko, barakuzi. Tafu yakoze umunwa, Tafu yakoze Umva. umunwa. Ahubwo Ego. batubwiye muri comment. Umva, uriyumva ute? Ndumva ameze neza. Uri kumwe nanjye uyu munsi twahuye. Mana, naraguhiza ahantu hose, ariko kugufatisha biba bigoye pe. Oh, impamvu nyine urabona umuntu aba ari aho ahiga, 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 bikaza kurangira nyine nuko nyine nuko, ariko Imana irabikoze nyine, turahuye. Ubwo reka tuvuge ngo haleluya. Haleluya. Amen. Turakwakire kuri channel yacu, Yego. channel yawe, channel y'Abanyarwanda, channel y'abantu bose bari n'abari mu ntara Yego. n'abari hehe hahandi kure bahita gute? Yego, kure. Bose ni Kure iya. se mu nda? Oya, hari abantu baba batuye ngo kure, ngo mu ntara za kure. Wenda Mwese nkanga channel ni iyanyu. za Nyamagabe, za Gicumbi, hariya za tukikoza hano za Ngoma, tukikoza Za hariya Musanze. za Musanze, hariya za Nyakarambi tukahatwikira, tukikoza hariya Za Mbyo. za Mbyo. Ahubwo tukikoza abantu mu batuye aho hantu batubwiye muri comment, badusuhuze. Muri Sibyo? Mbyo. Bitwereke. Muri Mbyo ne badusohoze twebwe. Badusuhuze. Turabasohoje, yego. Channel ni iyanyu mwese. Tubahaye ikaze rero, nawe tuguhaye ikaze. Murakoze. Mwese meze ute se? Meze neza, meze bon, nta kibazo na kimwe mfite. Yego. Namwe ndabona mumeze neza. Tumeze neza, turashima Imana. Yego. Kandi nawe Imana yarakurinze, sibyo? Uzi kurinda Mana we. Uzi kurinda. Warinze Tafu. Uzi kurinda. Wandindiye i Kigali, wandindiye mu ntara, wandindiye Kigali yose. Yowe. Ayiwe Mana we, uzi kurinda Mana we, uzi kurinda. Imana izi kurinda. Icyana. Twese iraturinda. Ikadutamo. Turi abanyabyaha ariko Imana iraturinda.